mazimisi duhura n'abantu bitwa b'inzererezi z'abanyamahanga imubazi ziri bazitanga mu rubyaro bakirwa bagenda nibikweto ku rutugu wabibara ugasanga bihora ari ibikweto 10 ku rutugu yirirwa twaye kandi nta nubwo izo nkweto bazicuruza namwe muzazi bari bahora bazigenda na gutya zihora ari 10 cyangwa 15 ariko icyo yirwa baturuza niki birwa baturuza turi atuntu birwa babesha abantu ngo batanga urubyaro nk'abamenye murabazi abantu bamwe birwa bagenda bakenyeye rumbia ntabwo bari atubemera kandi nta nubwo izo nkweto bazicuruza namwe muzazi bari bahora bazigenda na gutya zihora ari 10 cyangwa 15 ariko icyo yirwa baturuza niki birwa baturuza turi atuntu birwa babesha abantu ngo batanga urubyaro birwa niyo miti amafaranga yabashizemo nubwo muvuga ngo ari mu bimina yose ni hariya yigiye rero bari abantu ntabwo tubemera uzageza mu gihugu cyacu uzageza afite pasiporo azi n'ibyo agiye gukora tunamenye naho atuye n'uko akora ariko bya bindi byo kwirwa ba ari inzererezi ntabwo twacuje inzererezi ngo hanyuma twemerwe abanyamahanga murakoze cyane. Muraho muraho mugire umutekano dutangira amakuru ku gihe kandi vuba none se buriya mubyeyi umuyobozi w'isi wari hehe n'umudugudu baraza kutubwira ariko icyo nshaka kuvuga ni iki dukunda kuvuga aya masiroga ariko ntidushake kumva icyo ashaka kuvuga nashimye ko hano buri muturage wese wahaguruka kugira ngo atange ikibazo yavugaga n'inomero ya telefoni byerekana kujijuka no gutera imbere iki kintu ni ikintu cyiza ariko nanone ndagira ngo mbisabire rwose nta muntu ukwiye guhohoterwa ngo bimare amasaha ageze muri 5 bitaramenyekana muranyumva abayobozi b'amasibo muranyumva murumva abayobozi b'imidugudu murumva abayobozi bashinzwe umutekano murumva abahagarariye hano nyakubahwa gavana ubu turebye aha ngaha abantu bashinzwe umutekano hari ushinzwe umutekano mu isibo hari ushinzwe umutekano mudugudu hari umuyobozi w'umudugudu hari uw'isibo hari seri komanda hari sekita komanda hari abapolisi hanyuma umuntu agakubitwa bikageza mu masaha 24 bitaramenyekana biragayitse nagira ngo rero gutangira amakuru ku gihe saa yo gutanga gusa yuko umucengezi yaturutse iyo cyangwa se n'undi muntu ahubwo n'uhohotera abantu nka gutya nabyo bikwiye gufatirwa ingamba sindi buvuge buriya ubwo twumvise wabikoze bidakwiye bitanashoboka nta n'umuntu wo kwihanira ukibaho iyo wumva ufite ikibazo ukigeza ku buyobozi ari nabyo nyakubahwa gavana yahoze avuga ku bintu bijyanye n'abantu bagenda bashinga imiryango kera imiryango yajyaga ibaho kubera kugira ngo ishyigikirane yirinde ariko uyu munsi wa none dufite ubuyobozi uhereye mu isibo bukazamuka kandi uwo muryango ahanini ukunze gusanga uruta isibo ubwo ubuyobozi rero tuzi n'ubwo isibo ubwo umuryango buzajya bushyingirana bukora indi misango ariko ntabwo buzajya bujya mu bibazo byo gukemura buriya ushobora gusanga n'uriya mukecuru hari mu muryango abarimo bamubwira bati turagikemura
ntago ari byo uwo muco rwose ucike ubuyobozi tuzi nubwashyizweho na leta ubwo wundi bw'umuryango buzajye bukora bushyingira bugabirana bugirana inama ariko bugarukira uwo rero yitabe azadusobanurira impamvu akora ibyo natanabikora inzego zihari ziramu hano agende nawe wagende wamuhane kuri akoko yakubise umuntu tuvuga ko nawe tumukubita ukuboko ariko akwiye kujya ahantu akicara akamara igihe agatekereza yuko gukubita umubyeyi wakubyaye akureze akakurerera umuntu akakurera akakuzamura akaguha amaboko hanyuma ukamwitura kuyahanisha kuko umurushije amaboko ntabwo ari byo nagira ngo asubire ku kantu k'amarondo ndasaba ko amarondo atangirira mu isi nkuko twabyemeranije n'inzego zose z'ibanze twabigiyemo inama mu isibo mu mudugudu amarondo habi kuko iyo bisa naho ayo marondo ahari ntabwo bayarakubisubiramo ubu iyo ikimenyetso kiba kitweretse ko nta marondo ahari kuko iyo habaye aba yaramutabaye kuba ataratabawe agakubitwa kuriya bigaragara ko nta masibari nako nta marondo ahari turagira ngo rero dusabe amarondo ahabe kandi tugiye kubikurikirana kugira ngo n'inzego zose hano ni hafi kuko nk'uko wabivuze muri hafi y'umujyi tugiye kuza turebe koko ko amarondo akorwa nongera nasabiraho akantu ka nyuma tumaze iminsi duhura n'abantu bitwa b'inzererezi z'abanyamahanga inzererezi z'abanyamahanga zabinjiyemo hano zirirwa zicuruza imiti zibabwira yuko ngo zitanga imiti y'ubugabo nimubazi zirirwa zitanga mu rubyaro bakirirwa bagendana ibikweto ku rutugu wabibara ugasanga bihora ari ibikweto icumi ku rutugu yirirwa atwaye bariya abantu mumenye yuko buriya bariya abantu ntabwo ari beza mwabamenye murabazi b'abantu bamwe birirwa bagenda bakenyeye rumbiya ntabwo bariya tubemera ubu rero nabo turaza kubafatira ingamba kandi vuba aho mubabonye umuyobozi w'umudugudu turagira ngo rwose mutangire mubashakishe yaba ari mu mudugudu runaka hacumbitse udusinyara tuza tumujyana bariya abantu ntabwo twaba twemera ko abantu bagenda bacuruza kuriya tutabyemerera abanyarwanda ngo abanyamahanga bari babikora noneho bagenda banacuruza kandi nta nubwo izo nkweto bazicuruza namwe muzazi bari bahora bazigenda na gutya zihora ari icumi cyangwa cumi n'eshanu ariko icyo birirwa bacuruza ni iki birirwa bacuruza turiya tuntu birirwa babeshya abantu ngo batanga urubyaro birirwa n'iyo miti amafaranga yabashizemo nubwo muvuga ngo ari mu bimina yose ni hariya yigiye rero bariya abantu ntabwo tubemera uzageza mu gihugu cyacu uzageza afite pasiporo azi n'ibyo agiye gukora tunamenye n'aho atuye n'uko akora ariko bya bindi byo kwirwa ba ari inzererezi ntabwo twacuruje inzererezi ngo hanyuma twemerwe abanyamahanga murakoze cyane twebwe bavuga yuko bafite imiti yabo bakoresha twebwe nk'abanyarwanda turabatinya cyane oya n'abantu dutinya cyane kubera iyo miti nyine ushobora kumutera intuze mukaserera ugasanga ya miti rero nimba ishatse kupfa ako kanya ariko ngewe ku buryo wenda bwiza wenda ngewe wenda nk'amasaha ye bose babafatira nk'ahantu hamwe bakabashyira wenda nk'ahantu nko mu isoko runaka